amafaranga akakanya kugira bajye ku isoko ryo gushaka myugariro babifuza ku rwego na kariba y'icyo batekereza nka equipe cyangwa se umutoza basaba. Icyo ni kimwe. Rero vize yuko mu gushaka umukinnyi izi saha mbere na mbere uzi, icyo ni kimwe wakorohereza kubona. Ubwo turavuga ibiganiro, ashobora kuhajyana n'ibyo akaguhenda cyangwa se nimwumvikane, ariko mbere na mbere availability ku meza y'ibiganiro. Rero Bayisenge Emery kuba yari ari mu gihugu, kuba yakinaga muri shampiyona, ni umukinnyi byakorohera kumonitaringa situation ye muri equipe ya Gasogi muri Rwanda Premier League n'andi marushanwa yakinnyemo, uburyo yagiye afashe equipe ya Gasogi, inengeze cyangwa se ibyiza bye byose ukaba wabikadira ugakompara na Bayisenge Emery wari uzi, yaba ari muri EP, yaba ari muri AS Kigali, yaba ari muri Gor Mahia ya hafi aho ngaho, yaba ari hanze y'igihugu, yaba ari muri equipe nationale. Icyo kintu kuri Rayon Sport scouting kuri bo ikabanza ikaborohera. Iyo ni impamvu ya mbere watekereza kuri Bayisenge Emery. Impamvu ya kabiri, experience ya Bayisenge Emery nujya kureba na squad equipe ya Rayon Sport isa, nuvuga Rushema Chris, yego ni umusore isa twese tuzi yuko akirimo arazamuka muri ruhago nyarwanda. Fabrice nawe ni umusore ukiri muto, sibyo? Nunavuga Kabange yewe, sibyo? Isa kuri nivo y'icyo Bayisenge yarakoranye na equipe nationale ndetse n'andi ma club, turemeranye ko Bayisenge Emery kuri kote y'icyo twita experience by'umwihariko kuri nivo y'iri local muri ba myugariro ba Rayon Sport, icyo kintu yaza akacyongeramo nka added value. Experience y'umukinnyi, iyo mikino ya Nyafrika uko ayivuga, imikino ya equipe nationale, imikino y'amaderby iremereye, iyo ni imikino yagiye abamo preza by'umwihariko harimo na match cyangwa se na kampanye zo guhatanira igikombe cya shampiyona n'ibindi bikombe bigiye bitandukanye. Icyo ukakibona muri cadre experience. Ikindi cya gatatu, Bayisenge Emery ni umukinnyi mwiza aho tumuzi. Icyo ni kimwe. Ubwo ndavuga kuri karite y'umukinnyi. Isa nago Bayisenge Emery ari wa mukinnyi ushaka kwakira muri groupe yawe ukabikerenza ukavuga ngo reka dupfe kuzana. Oya, izi saha mpamya yuko yaba ari muri defense A3, yaba ari mu bakinnyi bane b'inyuma, uyu ni umukinnyi nzi yuko n'abanizeye yuko ashobora kuza agakompeta akanahangana ku rwego rumwe na bagenzi be. Sinamutekeza muri cadre ya backup, ahubwo namutekeza nk'umukinnyi kwa kundi ushobora kuvuga uti mfasha umwiza azaza mbere byose. Icya mbere yabanza mu kibuga cyangwa se yambera backup y'umukinnyi wabanje mu kibuga. Icyo ni kimwe. Ni byiza ushobora kuba ufite Fabrice, ukagira Rushema Chris, ukagira na mwenyewe kapiteni saha Youssou Diagne, ukamutekereza aho ngaho ukavuga uti abangabo ubwo bahari Youssou Diagne niba ari kapiteni, ariko nshobora kuba nafite n'undi kapiteni muri Bayisenge Emery. Duo yose uko yakorwa nizeye ko byibuze buri partnership izajya insigira umuyobozi muri ba myugariro banjye. Icyo ukagitekereza muri cadre ya leadership ijyana ni experience ndetse na karite z'icyo umukinnyi yaguhereza mu kibuga. Ikindi gihari wenda ansoza kuri Bayisenge Emery, ni umukinnyi nekereza yuko ku kijyanye na vestiaire kuri Rayon Sport tuzi Cedro ni henshi yajya gufasha by'umwihariko kuganiriza abakinnyi. Turabizi yuko mu Rwanda muri Rwanda Premier League kugira utsinde ingamba zimwe na zimwe ntabwo bigusaba kuba ufite amafaranga gusa, kuko hari igihe azabura, sibyo? Cyangwa se agatinda kuboneka. Ntabwo bigusaba ko ufite umutoza mwiza gusa, binagusaba kuba muri vestiaire ufitemo abantu b'abagabo, umuntu ushobora kwicaza bagenzi be akabereka situation y'igihari, ariko akabereka n'icyo babura mu gihe baba badahagaze ku rwego nyarwo bari kurasaniraho n'aba adversaire. Mbona yuko rero izo ni zimwe muri karite z'icyo yabazanye muri equipe ya Rayon Sport. Izi saha equipe ya Rayon Sport yipermete kuguma muri gahunda yo gukomeza kwegeranya ubushobozi ngo ishake za primary targets, sibyo? Babakinnyi beza bo ku rwego mpuzamahanga turi gutekereza, yirengagize yuko noneho ikibazo atari nuko hari karite mbi, noneho hari ukuba iyo myanya itarimo abantu. Icyo kintu nacyo tugitekerezeho. Ko mwisa kuri nimero 6 umuntu avuga ati narindwa Aimable, sibyo? Undi akavuga ati Rayane arimo arawunyoroshya, sibyo? Ariko Isara Rayane turimo turabona yuko ishusho yo muri equipe ya Rayon Sport itarimo iragaragara, kuko abarimo narindwa bavuga ati ni ikibazo kigiye wenda, rimwe bakavuga ati byasuye inyuma gace, ariko gutyo abana bavuga ati Eric Rutanga ubwo ari mu myitozo hari icyashoboka. Ariko kuri Rayane we ni no sound, byari biri muted, na umushima na umunenga na umubwira uko ibintu bihagaze. Si icyo ngicyo narindwe Aimable nawe kuri uwo mwanya official statement irimo iratinda, biri kugenda bimera gutya. Aho nutekereza ko umutoza Fami yavuze ati noneho tube turetse
icy'iyo nivo iri internationale ariko se ku rwego rwa shampiyona ku rwego rw'igishoboka izi saha nitwaba tubonye ibisubizo binamfasha no gupanga igitekerezo cyanjye nk'umutoza kuko izi saha kuba wapangana taktike zawe na Ryan uri shuwa yuko ekipe itari no kumuganiriza ngo imusinyishe kuba wapanga ibintu byawe uri kumwe na Eric Rutanga urimo uragufasha mu myitozo bitandukanye no kuba ufite Sefu wawe Bayisenge wawe bari mu myitozo uri kubakira icyo gitekerezo wenda ukavuga uti bite nuko iminsi yicuma nuko isoko rigenda ryigaragaza rinakura n'ubushobozi buboneka none twatangira gutekereza kuri nivo y'ikiri hejuru kuko iza turi kuvuga yuko nko mu bwugarisi bw'ikipe ya Rayon Sport hinjiyemo Rushema Chris wenyine sibyo Fabrice yarahari na kapiteni yarahari nyingi sibyo ariko Isaye Mabure birasa nkaho ari usohoka kapiteni Yusudianye yego Yusudianye yarahari na Fabrice yarahari ariko muri abo uwo bita Yusudianye niwe uhari uri as a key starter barekuye Mabure sibyo mwenyewe Omar Nyingi yagiye abo si babiri noneho hinjiyemo Rushema Chris Fabrice twese turemeranya ko atarajya ku rwego rwo kuba yabanzamo muri ekipe ni nayo mpamvu abenshi bamupangaga wenda nka backup Fabrice isa tuvuze Aimable ugiye na Omar Nyingi sibyo bivuze ko nimba hinjiyemo Rushema Chris sibyo ugashyiramo na Bayisenge Emery mbere na mbere kuri rwa ruhande rw'icyo twakwita umusimbora reka tuvuge yuko mwenyewe Rushema Chris na Bayisenge araba bari ku ruhande rumwe rw'icyasimbura Aimable cyangwa Omar Nyingi sibyo isa ukavuga uti kuri nivel international basigara bashaka myugari rumwe binashoboka ko izi saa bitewe n'indi myanya bagiye bashoramo ingufu ari umwanya batahita bashoramo kuri nivo y'icyo Rayon Sport isamu bukungu ifite ndetse binajyanye na timing yaho karandire y'umwaka w'imikino igeze Cedro ndetse na Nayisa bakavuga bati reka dushake option y'igishoboka izi saha wenda muri winter transfer window mu kwezi kwa mbere twamaze kwegeranya ubwo bushobozi twashaka umukinnyi uri kuri kariba yo ku rwego rwo hejuru aho niho nshaka guhera kuri Safe narindwe Mabure nibiri gusa nk'ibitinzemo Ryan nibashyizemo icyo bita no comment undi mukinnyi w'umukaseri twabonye angangari mu myitozo hanga nawe yari kwigaragaza umunyakote d'Ivoire Karamoko sibyo ibyo byose nubireba Nayisa ntabwo uri kubona yuko icyo umutoza ari kurwana nacyo hari ibyo muri kunyizeza mwakora nka Rayon Sport bitewe n'ibitekerezo byanyu byo kujya mu matsinda ariko izi saha icyo ndi gukora mu myitozo ndi kwikanga batambwa aribo bajya kwakira baro mu ba defense kuki naba mfite umukaseri byibuze umenyere muri ekipe ufite ibyo yaba ari kumereza mu myitozo then noneho twamako atumfite dufite iyo safety yo kwa dufite umukinnyi none tukabona kwiyangaja ku isoko dushaka ya main target yacu ariko tutarwana no gusiganwa n'igihe icyo nacyo kagitekereza kuko isa watekereza kuzana izo top target twese turabona yuko kuzana umudefense ku rwego rwiza sibabwe ejo bundi ni Noah sibyo n'umukaseri wo ku rwego rwiza tubona ko ari imyanya ishobora kuzahenda Rayon Sport na transfer ubwayo ya Abedi sibyo isa turimo turabona uburyo irimo iragora ekipe ya Rayon Sport ngiye nibwo buryo nabitekerejemo kuri kubigira birebire aho gutangirana busa watangirana rimwe ukarwana no gushaka gatatu